Hello friend and family, nizere ko mumeze neza aho muherereye mu mpande zose zigize isi. Nk'uko mubizi rero ni urwibutso rwanyu, urumva mbahaye ikaze kuri Safi Jedi TV show. Niba uri mushyashya wibuke gukora subscribe, niba kandi dusanganwe nawe ukore share, usige comment mu biganiro byacu, dukomeze kubana gatanu ku kandi. So rero uyu munsi nagiye muri byinshi, nifuje kubasangiza akantu k'ubwenge nako gakora. Kandi guys, ese ko nta comment mwari mwampa muri ya video bwashize, ntabwo mwagerageje gukora ibyo nababwiye ngo mumbwire yuko byaciyemo? Kubera iki muba mutari kumpa comment ngo mumbwire uko bimeze? So uyu munsi rero nta bintu byinshi dukeneye, dufite amazi. Aya ni amazi y'umugezi asanzwe. Urumva ukeneye icupa, ukeneye amazi, ukeneye n'urupapuro rw'umweru, ukeneye n'ikaramu. Wakwibaza ngo tugiye gukora iki uyu munsi? Ufite amatsiko. So ubashije kubona duplicata umweru dededede utariho n'uturongo byagufasha, kubera yuko nyine njyewe nurwo nabonye, ariko nyine nabyo nta kibazo warukoresha. Rero ikintu nashaka kubabwira, hari ukuntu nyine uba wari inshuti n'umuntu, uri kumva? Wenda ni girlfriend wawe cyangwa se ni boyfriend wawe, ukabona arifashe aracecetse, uri kumva? Ukabona ntakikuvugisha, ukabona ntakiguhamagara, ukabona ntakikwitaho. Sometimes wenda bitangira ari gake gake, niba yaguhamagaraga gatatu akaguhamagara rimwe, niba yakwandikiraga mu gitondo ukabona nta na bonjour wabonye nyine, cyangwa se noneho byararangiye nta kintu akuvugisha be namba. Mufitiye umuti ukugarurira wa muntu mwakundanaga, uri kumva, ariko akaza kukwanga nta mpamvu nyine. Urumva nta kosa wamukoreye, ntigeze akubwira ngo habaho ikibazo iki n'iki ngo ukimenye, wakifata nyine akagenda atanavuze ntacyo. Nshaka rero kukwereka ukuntu wakora umuti ukakugarurira wa muntu wawe mwakundanaga, ariko akaza kukwanga cyangwa se mugatandukana, ariko nyine nta mpamvu zigaragara. Ntabwo nkubwiye ngo niba warashwanye n'umuntu ari wowe uri mu makosa, ngo cyangwa se wenda nyine za mpamvu zigaragara zifatika upfuye n'umuntu. Ntabwo nkubwiye ngo ujye kubyapurika, cyangwa niba uri umukobwa ujye ubikorere umusore w'abandi atari sheri wawe. Ntabwo ibyo ngibyo ari byo nkubwiye. Ibyo mvuze mbivuze ku muntu nyine mwari inshuti mukundana, mwaragiranye uwo mubano. Ntabwo nkubwiye ngo uze gukora agapepu abantu b'abandi, kumva, ujye gutwara abasore b'abandi, cyangwa nawe musore we ubikora umukobwa kubera ko uzi izina rye, umuzi, ngo ubimukore. Oya, ntabwo mbatumye gupepura, ahubwo ni ku bantu nyine basanganwe. Nizere ko byumvikanye neza, ni kuri ba bantu basanzwe babana. So urabona rero ni rwa rupapuro rwacu. Icyo uri bukore ni iki? urafata izina. Ngiye gukoresha reka nkoresha iryanjye nyine kugira ngo itaza kuba ikibazo, wenda hari umuntu nanzeho urugero, ntabwo byaba ari byiza. So urafata urupapuro rwawe gutya rurambuye, urandika. Ubwo ngubwo nyine ngiye gukoresha izina ryanjye mbereke. Nanone urafata izina ry'uwo muntu deja, ikumva, uryandikeho inshuro 7. Ikumva, izina ry'uwo musheri wawe mwatandukanye ushaka guhamagara nyine ukamugarura, uraryandika inshuro 7. Nzababwira ubutaha n'icyo inshuro 7 zisobanuye. Hano nta kintu ngiye kujya mbabwira kidafite impamvu guys, muri kumva?
muraje mubibone njyewe nta mukino mfite, ngiye kujya mbaha ibintu by'ubwenge gusa kandi ibintu bikora, ariko ntabwo mbatumye kuzajya guhemukira abantu, muri kumva? Ntabwo mbabwiye ngo muhemuke, ubu bamwe mugiye gutangira niwapurika ushaka gutwara uw'abandi ntabwo ari byo, yego byakora ariko nyine waba ukoze amakosa, ntimukajye mwiba, mujye mutwara abanyu babasheri banyu, 2, 4, 5 guys, muri kubibona rero mwanditse Rwibutso inshuro 7, ndakeka biri kugaragara. Nawe ubwo we niba umuntu wawe yitwa wenda Safi sibyo, cyangwa niba yitwa nde Bosco, Claude, I don't know, niba yitwa Diane, niba yitwa Lise, niba yitwa Denise, ntabwo nzi uwo muntu wawe ushaka nyine kugarura uko yitwa. Urafata rwa rupapuro, urabona uko gutya ruhagaze, uzinga inshuro ya mbere gutya, wongere uruzinge utambitse gutya, wongere uruzinge gutya, uri kubibona? Ukuremo gatoya ku buryo karaza kujya muri rya cupa ryacu. So ikintu uri bukore rero, urahita ufata ka gapapuro gashiremo hano, icupa making sure nyine ko gatakayemo, urabibona? Ntabwo amazi ntabwo uzayuzuza, ugomba kugeza muri 1/2 cy'icupa, uri kubibona? So noneho urabanza, numara gushyiramo urupapuro nyine umaze gupfundikira neza, uratangira gucugusa rya cupa ryawe, uri kubibona? Uko ucugusa icupa urajya ugenda uvuga ya mazina ya wa muntu ushaka kugarura. Niba uri umukobwa nyine ari umusheri wawe ushaka kugarura, urajya uvuga izina rye, rya zina wanditse kuri rwa rupapuro ucugusa. Uko uvuga izina rye ni nako ugenda uvuga umwaturiraho amagambo yose ushaka, muhamagara nyine agaruke, ukumbuye wenda bya bihe mwagiranye, ukumbuye ko aguhamagara, nyine bya bindi byose ushaka ko agukorera nibyo uragenda uvuga mu gihe uri gucugusa rya cupa. Ugomeze uvuge, ukomeze umuhamagare, urumva? Ugume watura ayo magambo ushaka. Guys, buriya ibintu byinshi twatuze umunwa wacu birarema, bikumva? Amagambo, niba watura amagambo meza bisobanuye ko nyine n'ibintu byiza bikuba, ariko niba watuza akanwa kawe amagambo mabi gusa, bikubera nyine wowe uko ubyiyaturiraho. So uba ugomba gukora ikintu wizeye kandi unasenga, ukumva kwizera nako kurarema, uba ugomba gukora ikintu cyizeye. Guys, urabibona rero, urakomeza gucugusa y'amazi, ukomeza uvuga nyine amagambo meza, uvuga nyine wowe ibyo ukeneye. Ntabwo nzi ibyo mukeneyeho uwo muntu wawe uri kuguhamagara, ni wowe ubizi. Urajya ugenda uvuga izina rye ubikurikizaho, uvuga izina rye ubikurikizaho, urabona? Guys, aya ni amazi asanzwe y'umugezi, urupapuro ni urusanzwe, na bike ni isanzwe, nta zindi maji zindi zirimo ngo uvuge ngo bya bintu ngo ni amarozi ngo ni biki, no, ni ibintu biri natural gusa, nta bintu bindi byongeyemo bigize. Igikora cyane nyine ni ukuba wizeye ibyo uri gukora, ukatura amagambo meza, kandi wamara no gukora ibyo ukora ukabirekesha isengesho nyine, ukanasenga Imana, ko twizera yuko nyine ibintu byose bibaho nta kirusha Imana imbaraga puto, kandi ibintu byose biba mu gushaka kwayo. Muracyabona ko ndi gucugusa nyine, ntuze kugenda nakubwiye akantu ka nyuma na nyuma ukora kugira ngo
ya diro nyine irangire neza. Urakomeza ucuguse, uri kubibona yuko rwa rupapuro rwacu rwagiye rushwanyagurika. Uracugusa kugeza bibaye uduce. Ari nako ugomeza kugenda nyine uvuga ya magambo meza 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 meza, ibyo ushaka byose umuhamagara. Urabona yuko rero fayinali twa dupapuro twagiye ducika twivanze n'amazi. Nawe kandi ibyo wifuza kuvuga nyine wagiye ubyatura byose, ubyature ntugire ikintu na kimwe usigaza nyine mu byo ushaka kumubwira, and then birakora. Wa muntu wawe nyine hari n'ukuntu rega habaho n'imbaraga mbi cyangwa se imyuka mibi zituma umuntu akifata akabyuka nyine yakwanze, mutatonganye, mutavuganye nabi, nta kosa wamukoreye, ntaki, ukabona nyine yacecetse ntashaka kukuvugisha. So iyi diro rero ibikuraho, muyigerageze, genda ubyapurike neza, kandi uzagaruka unshimira, uzagaruka muri komenti umbwira uko byakugendekeye, uri kumva. Ariko hope ko muzanshimira kubera yuko njye nambazanira utuntu tw'ubwenge kandi dukora. Aka rero nako ugende ukapurike. Guys, mbafitiye utuntu twinshi, mwebwe ikintu cyose muzajya mugeraho dute mujye mumbaza, kuko ndahari ku bwanyu, ndimo nkora ubushakashatsi amanywa na nijoro kugira ngo mbahereze ibintu binafite intuzi, bifite umwimerere. Ikindi kandi mbahereza ibintu nzi neza yuko bikora, atari ukuvuga ngo ni sikamu n'ibiki byose bishya. So mbibutsa wanyu rero, ibiganiro byacu nakagaruka. Niba uri mushyashya ntiwibagirwe gukora subscribe, wibuke gusangiza ibiganiro byacu n'inshuti zawe nazo zibikore. Hari igihe wazifasha nyine, wenda nazo zaba zifite ibibazo nk'ibyo ufite. Wibuke gusiga no muri comment ibyo tuzakoraho ubutaha. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Bye bye, ciao.